mbona ahantu hose ndi kunyura habaye imyobo ibyobo. Bashaka agakiza bo bihitiyemo, gukiranuka bo bihitiyemo, ari byo Imana yanga. Bakwiriye kukubwira neza, nawe niwige kubwira abantu neza naho baba bakosheje. Twongeye kubasuhuza mwebwe mwese mudukurikira kandi mukurikira Umuremyi TV. Muri iki gitondo turabashuhuje mwebwe mutuye mu Rwanda, mutuye hatandukanye, mutuye mu majyepfo, mu majyaruguru, y'Iburengerazuba n'Iburasirazuba, umujyi wa Kigali, mwese abari muri diaspora, Imana nibaha umugisha, abari muri Amerika, Burayi, muri Canada, mwese abari muri Afurika mu bihugu bitandukanye, turabashuje cyane. Mwebwe mwakanze subscribe, turabakunda cyane kandi turabishimira. Imana nibaha umugisha kandi nukuri tubasaba umugisha tubikuye ku mutima uburyo mudukurikira. Mukande kuri iyo channel subscribe kugira ngo mudutere inkunga yo kuvuga ubutumwa, kandi namwe Imana izayibaha umugisha. Imana rero nibarinde, turabibasabiye, kandi iyo umukozi Imana abisabye, Imana irabikora kuko yaduhaye imbaraga zo kuvuga bikaba. Turabivuze rero, Imana nibaha umugisha aho muri hose, mwicaye, muryamye, abarwayi, Imana ibakize mu izina rya Yesu. Muri iki gitondo rero tugira umugisha wo kubana n'umukozi w'Imana. Ntabwo ari bwo bwa mbere, ndabizi ko mumenyereye. Reka tumwakire mu izina rya Yesu adusuhuze, natwe tumwikirize n'abakunzi badukurikira. Yego, ndabasuhuje mwese mwe mukurikiye ubutumwa bwiza tubagezaho. Nitwa Nzabahimana Ernest, ndi umukozi w'Imana. Imana rero ibaha umugisha kuri mwebwe mwese mukomeza kumva ijambo ry'Imana. Urakoze mukozi w'Imana, Imana nibaha umugisha. Mukozi w'Imana, ibihe tugezemo ni ibihe bikomeye cyane. Navuga ngo iyo urebye abanyamasengesho, Satani ari kubahiga, ariko mukozi w'Imana, abanyamasengesho babigenze gute kugira ngo bakomeze umurimo wabo wo gusenga? Abanyamasengesho icyo bakora ni ukubanza kumenya yuko Imana ariyo ishobora byose, akaba ariyo iba inkingi ya mwamba mu bintu byose, akaba ariyo ibanzwa imbere, noneho ikaba umuterankunga w'imbaraga n'ubwenge n'ubushobozi bya muntu, kugira ngo Imana abe ariyo iba umuyoboro mu kintu icyo ari cyo cyose umunyamasengesho yaganishaho. Kandi mu gihe nabwo bitabaye ngombwa, icyo Imana idashaka ukacyihorera. Icyo ishaka ukagikora, icyo idashaka ukacyihorera, kubera ko turi mu isi igenda ibamo ibihe bitandukanye, kandi isi igenda yibonekamo abatware batandukanye bafite imikorere itari imwe. Iryo hindagurika ry'ibibera mu isi rero, ntago waba uri umunyamasengesho kandi Imana ishaka yuko uyizera ukayumvira, akaba ariyo ikuyobora ngo ubyijyanemo bikundi. Niyo mpamvu Pawulo yavuze ngo nta waba umusirikari wa Kristo ngo yishyire mu by'ubu buzima abakinejeje uwamwandikiye ubusirikari. Biba bisaba ko nyine Imana tuyigira inkingi, kandi ko nyine ariyo ibasha kumenya tere cyangwa se iyi si ibiyiberamo, nuko umuntu yabyitwaramo. Mukozi w'Imana, iyo urebye ibihe byahinduye imirishyo cyangwa ingoma zahinduye imirishyo,
kuko bageze no mu byumba aho bazajya ngo bagusanga uri gusenga ufite icyumba ngo bazajya baguca miliyoni 2 na nyir'inzu ubwo ni miliyoni. Ubwo nk'abanyamasengesho navuga ngo wenda reka no guhindura urugamba, irugamba rushyushye ngo uhindura urugamba. Wowe nk'umukozi w'Imana, abanyamasengesho icyo wababwira niki kugira ngo ibyo bihano bitazabageraho? Buriya iyi Bibiliya dusoma nta kintu na kimwe gishobora kubaho cyangwa se kizabaho ngo ubure kugisanga mu byanditswe. Ahubwo ikibazo twebwe tugira ni ugusoma iyi Bibiliya tukabitwara gutyo muri teori gusa, tukumva yuko hatazabaho paratike y'ibyo dusoma. Nicyo kibazo kigenda kibaho, ubundi ugasanga umuntu yitwariye teori mu mutwe gutyo, arasoma inyuguti akumva biramushimishije ko azi gusoma Bibiliya, cyangwa se ko yize amashuri ya teoloji n'ibindi, ariko kuzirikana ngo ibyanditswe bizasohora, ibi nsoma isaha iyo ari yo yose, ndi umukandida wo kubihagararamo, aho niho haviramo ikibazo. Noneho cya gihe cyo guhagarikwa mu by'abantu bize cyangwa basomye nka paratike, ugasanga induru ziravuze cyangwa batangiye kugaragaza ko ibyo bintu bitari bikwiriye kubaho. Ntago byabaye ku batubanjirije gusa ngo bibe birarangiye. Bibiliya iravuga ngo nta gishyashya munsi y'ijuru, hagaruka ibyari biriho bigakurwa, hejo hakaza ibindi. Rero ni ukuvuga ngo ni ukongera gusubira mu byanditswe, abantu bagasoma bakareba uko bagomba kwitwara, kuko ibyo si ubwa mbere bibayeho, nubwo nyine ku bantu bo babibona ko ari ubwa mbere, ariko no mu gihe cya ba Danyeli, mu gihe cya ba Nebukadinezari byabayeho. Icyo gihe rero bisaba yuko nyine ukoreshwa n'umwuka, ntiwitware icyo umwuka atakwemereye, ntugikore icyo umwuka kuyoboyemo akaba ari cyo ukora. Ibyo bintu biroroshye cyane, nta mpungenge zirimo. Ni ukuvuga ngo iyo utayoborwa n'umwuka ni ibibazo, ariko iyo uyoborwa n'umwuka ntago ari ikibazo. Kuko iyi si turimo, nigeze njya mu mayerekwa, icyo gihe hari nijoro ari inzozi, mbona ahantu hose ndi kunyura habaye ibyobo. Noneho nkabona ibyobo bimeze nk'uko ubona bashyira amakaro mu nzu, ukubona utu dukaro uko tugenda tubisikana, nkabona ni imyobo ku buryo ntaho gukandagira hahari. Ni ukuvuga ngo rero iyi si turimo ubundi ni ukuvuga ngo ni imyobo, urebye nabi wahita ugwa mu mwobo. Ni nayo mpamvu Imana ishaka ngo abantu bayoborwe n'umwuka wera. Rero igihe turimo twebwe abasenga Imana hano mu Rwanda, ni igihe cyo kuyoborwa n'umwuka wera, ntago ari igihe cyo kwiyobora. Ni igihe cyo gufashwa n'imbaraga z'Imana, ntabwo ari igihe cyo gutwarwa n'imbaraga z'umuntu. Ni igihe cyo kuyoborwa n'ubwenge bw'Imana, ntabwo ari igihe cyo kwiyumvamo ubwenge, igihe cyo kwiyumvamo imbaraga, igihe cyo kwiyumvamo ubutwari. Hoya, ubu butwari bugiye gukora ni ubwa Yesu Kristo wenyine. Ubwo rero bivuga ngo umuntu uyoborwa n'umwuka wera nta kibazo azagira. Urakoze cyane umukozi w'Imana, tuyoborwe n'umwuka wera, kuko nibyo bizatuma
tutagira ubwoba abanyamasengesho. Iyo ni message y'abanyamasengesho, ni message. Reka tugusabe noneho dusengera Imana tugiye mu ijambo. Ni karibu. Urakoze cyane Mana isumba byose, Mana werekanye imbaraga n'ububasha mu gihe cy'umwana wawe Yesu Kristo ubwo yari ku musaraba, ndetse mu gihe Satani n'abadayimoni bari bamaze gukubita agatwenge ko Yesu atazongera kwamamaza inkuru nziza, ariko siko byagenze, kuko no mu rupfu Imana yabaye Imana, no mu mva Yesu yabaye Yesu. Icyubahiro cy'Imana kibonekera no mu rupfu. Haleluya. Nushimwe ushyirwe hejuru ko nta bakwizera nta bakwiringira bazakorwa n'isoni, naho bamera nkaho bakozwe n'isoni, ariko siko bizaba, siko bizahora kuba gutegereza. Shoboza abantu kwizera kandi shoboza abantu kwakira imbaraga zituruka mu ijambo ryawe, mu izina rya Yesu, amen. Abakurikiye ubutumwa bwiza mu nyemerere dusome ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka, ibice byaho ni 10 umurongo wa 27 kugera ku wa 28. Turasoreza mu gitabo cya mbere cya Samuel ibice 9 umurongo wa 6. Luka ibice 10 umurongo wa 27 kugera 28. Aramusubiza ati, ukundisha Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'imbaraga zawe zose n'ubwenge bwawe bwose, kandi ukunde na mugenzi wawe nk'uko wikunda. Yesu aramubwira ati, ushubije neza, nugenza utyo uzagira ubugingo. Dusoreze mu gitabo cya mbere cya Samweli ibice 9 ibice 9 umurongo wa 6. Haranditse ngo, nawe aramubwira ati, muri uyu mudugudu harimo umuntu w'Imana, kandi ni umuntu wubahwa, ibyo avuga byose bijya bisohora rwose. None tujyeyo, ahari yadusobanurira iby'uru rugendo rwacu turimo twakira ijambo ry'Imana. Inshuti bavandimwe kandi bakundwa b'Umwami Imana, ubutumwa Imana yampaye kubagezaho uyu munsi ni ubutumwa buvuga ngo, Imana yambwiye ngo mbwira abantu ko nta gakiza ka kicanyi izi kabaho. Nta gakiza ka kicanyi izi kabaho. Agakiza kose no gukiranuka kose byuzuye bizima bituruka mu rukundo rw'Imana. Iyo umuntu akiranuka, iyo umuntu asenga ashingiye ku bimusengesha cyangwa ku kibazo runaka afite, gusenga kwe kugaturuka
kuri icyo kintu cyangwa ku bimeze gutyo, ntabwo bene uyu muntu arambana n'Imana. Abana n'Imana igihe gitoya, biturutse ko Imana ishobora gukoresha umuntu uwo ari we wese ku bw'ibyo ishaka kugeraho byayo, ariko mu buryo buzima bwuzuye ni uko agakiza k'Imana no gukiranuka no gusenga bishingira mu rukundo rw'Imana, mu rukundo rwa Yesu Kristo. Noneho gukiranuka n'agakiza bikaba iby'Imana muri twebwe, kuko iyo bidashingiye ku rukundo rw'Imana, dukizwa nkatwe bijyanye n'ibyo dushaka, tugakiranuka bijyanye n'ibyo twebwe dushaka, tugasenga bijyanye n'ibyo twebwe dushaka, ariko ibyo ntago biramba kandi ntibigirira n'Imana umumaro, bibi bya nyirabyo nka we nyine ku giti cye, kuko biba bishingiye ku marari ye n'amarangamutima ye. Ariko gukiranuka Imana ishaka ni ugushingiye mu rukundo rwayo, kandi mbere na mbere biba bishingiye ku nyungu z'Imana. Imisengere ishingiye ku nyungu z'Imana, agakiza gashingiye ku nyungu z'Imana, gukiranuka gushingiye ku nyungu z'Imana, bwa kabiri bikaba inyungu z'umuntu, kuko Imana iba yaguhinduye igikoresho kizima yishimira, cya gikoresho nacyo ikagira uburyo igifata neza kuko kiyifitiye umumaro. Imana idufashe cyane. Mu magambo tumaze gusoma mu byanditswe, mu gitabo cya mbere cya Samweli, mu bice byaho 9 ku murongo wa 6 twasomye, hariho umugabo witwaga Sawuli, bari barangiye kujya kwa Samweli bamenya, ariko kujya ku Mana kwe ntago byari biturutse mu rukundo afitiye Imana, cyangwa se ku nyota afitiye Imana, ahubwo byari biturutse ku ndogobe zabuze zari zirimo gushakishwa. Nk'uko umuntu yajya gusenga kubera ko amaze igihe kinini acuruza agahomba, cyangwa se ko amaze igihe ashaka akazi akakabura, cyangwa se ko yashatse umugabo akaba uburyohe yashakaga ku mugabo akaba atari kububona, cyangwa se n'ibindi bimeze bityo, bituma abantu bajya gushaka Imana. Ibyo nabyo si bibi mu gihe ubona ko nta handi wakura ubufasha cyangwa ubutabazi, ariko mbere na mbere Imana yo iradushishikariza kubanza kwakira urukundo rwayo. Noneho rwa rukundo rwayo rukaba umusemburo w'ibindi bintu, kuko Bibiliya itubwira neza yuko urukundo andi mategeko yose ari rwo yuririraho. Rero ntago Sawuli nubwo yageze kwa Samweli bamenya, ariko ntabwo yarambanye n'Imana. Yego Imana ifite ibyo yamukoresheje, kandi na mbere yuko Sawuli ajya kwima ingoma, n'ubundi byari biturutse ko Abisirayeli bari bafite gusenga kwabo muri icyo gihe, bataka Samweli bamubwira yuko nabo bashaka kumera nk'ayandi mahanga, bakagira umuperezida, bakagira umwami nk'ayandi mahanga. Ariko Abisirayeli bakaba bari bafite uburyo Imana ibayoboyemo biturutse mu rukundo rwayo kubw'umugambi wayo, nk'uko yari yahisemo Abisirayeli mu yandi mahanga yose. Ariko Abisirayeli bidaturutse ko
hari ibyiza bakoreye Imana kurusha ayo mahanga yose, cyangwa se ko bakiranutse kurusha ayandi mahanga, ahubwo Imana yari ibahisemo biturutse mu rukundo rwayo, mu mbabazi zayo, mu mugambi wayo. Noneho igira uburyo ibayobora, ikajya ibayoboresha umwuka wayo wera, ikabayoboresha abahanuzi, mu buryo nyine byitwa ko bayobowe n'Imana. Imana idufashe cyane. Igihe kigeze rero Abisirayeli bitandukanya n'ubuyobozi bw'Imana, bashaka gusenga bo bihitiyemo, bashaka agakiza bo bihitiyemo, gukiranuka bo bihitiyemo, ari byo Imana yanga, gukiranuka kwa muntu cyangwa se agakiza ka muntu cyangwa se urukundo rwa muntu, ibyo ntibishyitse. Imirimo ya muntu iyo ntishyitse. Niyo mpamvu Imana ibishaka ngo iby'umuntu bicishwe bugufi, iby'Imana bishyirwe hejuru. Imana ishimwe cyane. Bamaze rero kwataka Samweli, bamaze kumubwira ngo turashaka umwami nk'ayandi mahanga, Samweli aragenda abibwira Imana. Amaze kubibwira Imana, Samweli Imana iramubwira ngo genda ubabwire gutya na gutya, niba bashaka umwami dore azabagirira gutya, azabakoresha uburetwa, mbese nta kintu mu gihugu muzongera kugiraho uburenganzira, ariko dore ubu mwari mufite uburenganzira ku kintu cyose, ariko nimuhita mw'ibyo mushaka muzaba mwambuwe uburenganzira bw'ibyo mwari mufiteho uburenganzira, ahubwo mutangire kuyoborwa n'igitugu. Noneho kubera yuko amarangamutima ya muntu cyangwa ubwenge bwa muntu rimwe na rimwe bishobora kumuyobya, we yibwira ko ari iby'ukuri, babwira Samweli ngo ibyo ntacyo bitwaye, biramaze, turashaka umwami nk'ayandi mahanga. Noneho Samweli aragenda abwira Uwiteka uko bamubwiye. Uwiteka abwira Samweli ati bihorere, ubwo banze ubuyobozi bwanjye, ntabwo ari wowe banze, ni njyewe banze, genda ubimikire umwami nk'uko bamushaka, ariko nta kintu bizabamarira. Icyo gihe rero biragaragara ko bari bihitiyemo imisengere yabo, bihitiyemo icyabakiza cyabo, bihitiyemo gukiranuka kwabo, ariko ntago byabashije kubagirira umumaro. Nyuma yaho Samweli amaze agiye kubimikira umwami, n'ubundi uwo mwami yatoranijwe n'Imana, ariko ntibyari bivuye mu bushake bw'Imana, byari bivuye mu bushake bw'abantu. Nicyo cyatumye rero na Sawuli kwimikwa kwe kwaturutse mu kuzimira kw'indogobe. Nawe ntago kujya kwa Samweli ntibyari biturutse ku rukundo afitiye Imana. Ni nk'uko nyine umuntu asenga ariko biturutse ku bimusengesha, bidaturutse mu rukundo rw'Imana. Imana igashaka ko abantu dusenga ariko twabanje kumva iby'Imana neza ibyo ari byo, noneho tukakira urukundo rw'Imana kandi tugasengera mu bushake bwayo, noneho tugatangira gukorera Imana biturutse mu rukundo rwayo. Rero hariho gukorera Imana ariko bidaturutse mu rukundo rw'Imana kubera impamvu z'ibyo abantu bashaka. Hariho gusenga bidaturutse mu rukundo rw'Imana kubera impamvu z'ibyo abantu bashaka. Hariho agakiza kadaturuka mu rukundo rw'Imana kubera impamvu z'ibyo abantu dushaka. Imana rero idushoboze cyane. Rero ntabwo Sawuli yigeze ubwami bwe burambana n'Imana. Sawuli yategetse imyaka mike cyane, Imana imwishimira, ariko aza kumara imyaka 40. Muri iyo myaka 40 yonyine niyo Imana yamwishimiragamo. Indi 36 ntago yigeze yishimirwa n'Imana.
ibyo ni igisobanuro cy'uko abantu dushobora kumara igihe kinini tuba mu byitwa gusenga Imana, ariko uko gusenga Imana itakubamo, tukaba mu byitwa gakiza ariko ako gakiza kataba mu Imana, ariko ka gakiza kakicanye nababwiye, agakiza k'abantu birata bishyira hejuru bibona, agakiza nyine katagaragaramo Imana. Bakaba mu byitwa gukiranuka, ariko gukiranuka kumeze nko kwirwanaho, kwicira inzira, kwishakishiriza. Ari nayo mpamvu rimwe na rimwe hano mu isi ibintu bigenda bitungurana, hakabaho n'abibaza bati ni Imana dusenga bimeze gute, byagenze gute? Buri muntu wese rero ni igihe cyo kwicara agatekereza neza ibintu abamo ibyo ari byo, niba koko byaraturutse ku Uwiteka, niba agakiza, icyitwa gakiza umuntu yumva ko afite karaturutse ku Uwiteka, icyitwa gukiranuka umuntu afite akabanza agashaka akareba niba koko byaraturutse ku Uwiteka, ukareba niba gusenga kwawe kwaraturutse ku Uwiteka. Rero ni ukuvuga ngo mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka, ijambo ryatubwiye ngo ukundisha Uwiteka imbaraga zawe zose n'ubwenge bwawe bwose n'umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose, ubundi ukunde mugenzi wawe, ngo nukora utyo uzabona ubugingo. Ni ukuvuga ngo rero gukunda mugenzi wanjye nk'uko nikunda, niba ntifuza ko hari uwansebya, nawe ntiwifuze gusebya mugenzi wawe. Niba utifuza ko hari uwakugambanira, nawe ntiwifuze kugambanira mugenzi wawe. Niba wifuza ko waba wakosheje ariko ko abantu bakwiriye kukubwira neza, nawe niwige kubwira abantu neza naho baba bakosheje. Ni ukuvuga ngo Yesu ava mu ijuru, mbere y'uko Yesu ava mu ijuru, ikintu cya mbere yaje azanye ni imbabazi n'urukundo, nta bindi yazanye mu isi. Ibindi ni ibishingira kuri za mbabazi, kuri rwa rukundo. Ni ukuvuga ngo rero yaje mu isi yarabanje kwakira urukundo rwa bose n'imbabazi za bose, noneho kugera mu isi yaje mu isi yuzuye ubwenge bw'uburyo agomba gutwara ibintu, kuko yari azi kamere zitandukanye z'abantu ajemo. Noneho buri ntambwe ku yindi akamenya icyo avuga, akamenya n'icyo akora, akamenya n'uko atwara ibintu. Yaje yiteguye gukiza abantu bose. Hari abo yagombaga gukiza mu buryo bworoheje, abo twakita nk'abadafite iminkanyari cyane, cyangwa se nk'abadafite imitima inangiye cyane, abo yagiye abakiza mu buryo bworoheje. Hakaba n'abandi yakijije mu buryo bukomeye, ibyo yaje abyiteguye ko azanakiza no mu buryo bukomeye bwo ku musaraba, uburyo bwo mu rupfu. Ubwo ni ugukiza ba bandi bafite imitima inangiye, kubagoragoza no kugeza ku musaraba, kugera no mu rupfu no mu mva. Hanyuma yo kuzuka bakabona ikuzo ry'Imana, bakabona izina rya Data wa twese. N'umuntu hano mu isi rero agomba kwitegura uburyo bwose bwuzuye ubwenge, kugira ngo abe muri iyi si nk'ufite agakiza k'Imana kandi yigengesereye. Niyo mpamvu Yesu ashaka abantu boroheje mu mutima nkawe, ashaka abagwaneza nkawe, ashaka abababarira nkawe, ashaka abafite urukundo nkawe, ashaka bihangana nkawe. Ibyo tubisoma mu gitabo cya Matayo ibice 5,
mu mirongo yaho 5 n'ubundi kumanuka kugera ku 9, hahirwa abagwaneza, hahirwa abababarira, hahirwa barenganiriza azwa gukiranuka. Ni ukuvuga ngo n'ubundi ayo magambo niyo yaranze Yesu, akaba ari nayo mpamvu na Yesu ashaka yuko ari byo bituranga. Nta gakiza kakicanyi kabaho rero. Iyo tuvuga ubutumwa tuba tugaragaza inkomoko ya Yesu yo mu ijuru, tuba tugaragaza inkomoko yaho ibintu bituruka. Ntabwo tuvuga ubutumwa nk'abashaka kwigaragaza, nk'abashaka kwibonekeza. Twebwe dusabwa koroha no guca bugufi kugira ngo umwuka wa Kristo Yesu adukoreremo ibintu birusheho kugenda neza. Bibiliya irambwira ngo guca bugufi kubanziriza icyubahiro. Iyo umuntu aciye bugufi, Imana iramwubahisha, imuhesha agaciro mu isi, imuhesha agaciro mu bantu, imuhesha kubahwa. Ariko iyo umuntu yishakiye agaciro, iyo umuntu yishakiye icyubahiro, iyo umuntu yishakiye gukundwa, ibyo byose arabitakaza, kuko aba ameze nk'aho ashyiramo umuhati we kugira ngo yigaragaze. Ariko iyo umuntu aciye bugufi, Imana iramugaragaza. Imana idushoboze cyane kandi tugirire neza. Shuti bavandimwe, twebwe hano mu isi turi abakinnyi bari mu kibuga. Umuntu uwo ari we wese hano mu isi ni umukandida wo kuba muri iki kibuga, ni umukandida w'umukinnyi wo kujya mu kibuga agakina. Noneho rero Yesu nawe akagaragazwa nk'umutoza. Imana ishimwe. Rero ntabwo umuntu aba umukinnyi ngo abe n'umutoza. Niyo mpamvu agakiza tukarebera kuri Kristo, ntabwo agakiza tukarebera ku bantu. Agakiza tukarebera ku Mana, tukarebera kuri Kristo. Twebwe twese abari hano mu isi cyangwa se abafite gushaka mu maso h'Imana no kwizera Yesu Kristo no kumukurikira ngo bamukurikize, tukaba abakinnyi. Niyo mpamvu umuvugabutumwa wese, umuhanuzi wese, cyangwa se n'undi w'umunyamasengesho, umushumba, umupastori, twebwe tugaragazwa nk'abakinnyi. Rero umukinnyi yatumwe ku wundi mukinnyi, we abajyanye ubutumwa ntabwo agomba kujyana umunabi. Iyo aba ari karande. Naho umukinnyi mugenzi wawe atakakira ubutumwa umuhaye, wowe ntabwo ushinzwe kumubwira nabi no kumutota no kumukanga, ahubwo ushinzwe gutanga raporo ku waguhaye ubu message ushyira umukinnyi mugenzi wawe cyangwa ubutumwa, noneho we akamwihamagariza mu gihe biri ngombwa. Niyo mpamvu nyine ubutumwa dusabwa kubuvuga twiyoroheje, tugahanura twiyoroheje, tugasenga twiyoroheje, kugira ngo umutoza wacu Yesu aba ari we ufata imyanzuro y'ibintu byose. Ntabwo twebwe tuba abakinnyi ngo tujye gufatira imyanzuro abakinnyi bagenzi bacu. Abakinnyi bagomba gukundana. No mu gihe umukinnyi bamuvunnye mu kibuga, agomba kugaragaza umuco w'umukinnyi nyamukinnyi watojwe n'umutoza mwiza. Imana ishimwe cyane. Kandi Imana irusheho kutubohora no kutuganza. Rero iyo ubaye umukinnyi ukaba n'umutoza urabyica. Umukinnyi agomba kugaragara ko ari umukinnyi wubaha umutoza we. Impamvu tubivuga gutyo muri ayo magambo tugatanga urwo rugero, umuntu wese uri mu isi afite aho azanyura n'ibigeragezo agomba kuzageragezwa. Noneho rero Yesu niwe wenyine washoje inzira zose n'ibigeragezo byose yagombaga kugeragezwa, naho yagombaga kunyura ibyo yarabishoje. Niyo mpamvu navuze ngo ntabwo umuntu aba umutoza atari yarangiza imikino ye agomba gukina, cyangwa atari yasoza manda ye yo gukina. Ubundi umutoza
ava mu bakinnyi, ariko aba umutoza igihe yarangije manda ye yo gukina. Twebwe rero hano mu isi ntabwo twari twasoza manda zacu zo gukina. Niyo mpamvu dusabwa kwiyoroshya nk'abakinnyi bagifite umutoza mu kibuga. Imana ibaha umugisha kuri mwebwe mwese mubasha gutega amatwi buno butumwa bwiza, kugira ngo dukomeze gufashanya nk'abakinnyi nyine bari mu kibuga. Ntabwo nemerewe kukubwira nabi uko waba umeze kose. Ibyo ni ikinyabupfura gike, cyangwa se kugaragaza aho kavukire yanjye, cyangwa se kugaragaza uwo ndiwe muri kamere. Nta muvugabutumwa wemerewe kubwira uwo abwira nabi. Nta muhanuzi wemerewe kubwira uwo ahanurira nabi. Nta mushumba wemerewe kubwira intama nabi. Nta mupasitori wemerewe kubwira umukristo nabi. Biranashoboka ko umukristo yakubwira nabi, ariko wowe ntago wemerewe kumusubiza nabi. Umuhanuzi wahanurira umuntu akakubwira nabi, ariko we ntiwemerewe kumusubiza nabi. Umuvugabutumwa ni gutyo, umunyamasengesho ni gutyo, kuko twe tugomba kugaragaza indangagaciro n'ikinyabupfura n'ubunyamwuga mu bya mwuka. Imana ishimwe, kuko uyu mwuka ntabwo yakomeza kudukoreramo mu gihe tutubahiriza amahame ye. Amahame ya mwuka mu gitabo cy'Abakorinto mu bice 13 uhereye nko ku murongo wa 5, umwuka ntiyishimira ikibi ku bandi. Umwuka ntiyishimira ikibi ku bantu. Umwuka ababarira byose, umwuka yihanganira byose, umwuka ababarira byose, umwuka yizera byose. Umwuka aho bamuhagaritse hose arizera. Umwuka aho yisanze hose arizera. Umwuka yakisanga muri tuwarete arizera. Yasanga bamuciriye muri tuwarete arizera. Umwuka ni urukundo. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Turasabwa kubahiriza izo ndangagaciro. Yenda bishobora kukubera abantu ibintu bikomeye batapfa guhita bumva, batapfa kumva biboroheye, ariko niyo mahame y'umukristo ushushanywa na Kristo. Niyo mpamvu nyine Bibiliya ivuga ngo uwambaza Imana azakizwa. Ariko se bamwambaza bate nta wabigishije, batamumenye? Uku rero niko kumenya Kristo uwo ari we. Uku niko kumenya gusenga icyo ari cyo. Uku niko kumenya umwuka wera uko akora. Imana itubashishe. Basangira ngendo, inshuti bakundwa b'umwami Imana, reka mpagarikira aha. Imana idushoboze, kandi kuwumva twamufasha gusenga, yaca bugufi tugasengana Imana, ndetse yanaduhamagara kuri nimero zacu za telefone ni 07 8 15 47 2 12, 07 8 15 47 2 12. Iyindi dukoresha ni 07 8 23 71 031, 07 8 23 71 031. Kadusenge. Mana ishobora byose, wowe ubasha gufukura amariba mazima mu mitima y'abantu, ukayihinduramo amasoko ku muntu uwo ari we wese waba aremerewe, afite ibibazo, ari kurwana intambara zo mu buryo butandukanye, zaba izo kwizera, zo mu mwuka, zo mu buzima busanzwe, y'intambara zitandukanye hano muri iyi si, mu buryo tutabasha kurondora amazina y'izo ntambara, zaba iz'uburwayi ndetse n'iz'ubukene, ndetse ndabizi ko hari n'abashaka agakiza ariko bakabura imbaraga.
harimo n'abashaka gukiranuka bakabura imbaraga, harimo abashaka kuva mu nzoga bakabura imbaraga ndabizi, harimo abashaka kuva mu busambanyi bakabura imbaraga ndabizi, harimo abashaka kuva mu bujura bakabura imbaraga ndabizi, harimo abashaka kuva mu bwesikoro bakabura imbaraga ndabizi. Mu buryo bwose butandukanye bw'ibyaha ndabizi ko hari ababuze imbaraga zabibakuramo. Uwiteka we bagenderere, ubagirire neza, ubabature, buri wese umufashe mu ruhande rwe, kandi umuhe inkunga yo kwizera. Bibiliya irambwira ngo aramusanga aramubwira ati niba ubishobora wangiriza umwana. Yesu aravuga ngo